Bigana Rugaju. None akora ari umwe. Uwundi noneho nkunda mu kogeza match ni umuntu witwa Rugangura Axel. Rugangura- Bombo Shokora. Bombo Shokora. Mwamuzi n'amazina yabo. Nanjye ikintu numvishe mu matwi kugira ngo kizasibamwe biba bigoye cyane cyane mu bintu bya football. Okay, nk'ibisanzwe noneho ngaho shikiriza abakunzi bawe bagukunda basanzwe baza hano muri quartier, wenda benshi bakuzi ko yuko usanga usesengura match, noneho wageze kuri kamera kandi ugiye no kubishyira kuri YouTube abantu bose bagukurikirane. Ese abantu bazabona ino video uri gusesengura ino match wabasaba iki? Abasaba kubona video bakaneza imbere. Haba hari ikindi kinyamakuru gikurikiranwa cyane bakampamagara nanjye nkagaragaza impano. Hari ikinyamakuru gisigaye gihamagara abantu bafite impano yo gusesengura match n'abaririmbi, ariko iki kinyamakuru ntabwo ndakimenya neza, sinzi ukuntu bacyita, ariko wowe usanzwe ukizi? Ndakizi. Wakivuga? Hari ibintu byinshi nyine biba bifasha abantu, ni Simbi TV yafasha abantu. Okay, ibyo birahagije. Simbi TV ubwo bakumvise. Noneho twagiye rero mu nganzo zawe, rero kora mu nganzo yawe rero, ugiye guhera gusesengura match cyangwa Cyangwa se- nsesengure abakinnyi wenda 10 ba Rayon n'10 ba APR, wenda mvuge no ku batoza bato bake bo mu bashampiyona ya mbere. None uhita winjira kogeza match. Agasampo gato se. Ni agasambo gato, banza upange abo bakinnyi bawe twumve. Wenda mu izamu ubwanjye mu mapoto y'izamu nashyira Hategekimana Bonheur, abugarizi nashyiraho uwitwa Serumogo Ali Omar, gatatu Ganijuru, aba mu mutima defense kane na gatanu nashyira uwitwa gatanu kane nashyira uwitwa Mitima. Noneho kubera ko uba ushaka match yihuta nka ziriya za APR, Kiyovu, ama match nyine aba yihuta, washyiramo umuntu witwa Nsabimana Aimable kuko atinya ku mukino. Noneho nsubiye inyuma aho gato nkagera kuri kangahe ka kabiri na Mucyo Didier Junior yakora akazi, kubera ko uba ukeneye match yihuta y'amaspace, kubera ko nanjye umutoza Yameni Zelfani ni umuhanga cyane, ngenda namwemera buriya, ariko ufite kata yo gukora ibintu byawe neza mu izamu Hategekimana Bonheur, kabiri washyiramo ushaka umukino wihuta uri space uboneza hariya kandi nta badakinira mu kibuga cyawe muri box yawe, mu izamu washyira Hategekimana Bonheur, kabiri washyira umuntu witwa Mucyo Didier Junior, gatatu Ganijuru, noneho kane na gatanu kane washyira umuntu witwa Mitima, gatanu ukashyira uwitwa Nsabimana Aimable. Ku bwanjye Rwatubyaye simwemera. Rwatubyaye ko numva muri Rayon ko kari wo ngubu urenze, kubera iki utamwemera? Kubera ko ubwanjye Ni uko yari munini? Nta fitness, ni na munini, ntabwo afite umubyibuho ukabije. Cyangwa igihaha kiba kimaze gucogora. Ntabwo kiracogora, ntabwo wabusebeje umuntu, ariko umuntu witwa Rwatubyaye ntabwo afite ikintu cyatuma abantu bagira bakishima nyine ngo, ariko nyine arimo nta kibazo, umutoza ya Zelfani yamuhisemo nta kibazo. Abakinnyi ba Rayon barangiye 10. Wapi, nari mvuze batanu, ariko gatandatu washyira Haruna Musa Majaliwa. Haruna Musa Majaliwa afite fitness ihagije kandi akora ibintu byiwe neza. Ubu se ubundi karindwi bayivuga nyuma, wowe utazi iby'umupira. Njya numva bavuga karindwi inyuma nyuma kubera ko niwe umwotaka, ni nawe ukora comeback akajya kwitakira n'umupira, kuko abo ngabo karindwi ubundi hajyaho abantu baca bazenguruka ikibuga. Muri make abazenguruka ikibuga cyose. Ajya ashaka amaspace, ashaka ibitego mu mpande hose ajyayo. Noneho bakaba bamwita nde? Uwo nguwo bamwita Ojera. Ojera. Ubwo si mu magaruka, ahubwo karindwi irarangira. Umunani Ngendahimana Eric. Icyenda nabonye umutoza adakunda kumukoresha, Charles Barry. 10 noneho ryiwe habaho umuntu utajya upfa udapfuka, uriya we bamwita Eritier Ruvumbu Nzinga, umukongomani ukomeye cyane, no mu ikipe y'igihugu bakunda kumwitabaza. 11 ni umuntu witwa Yusef Rab. Abo ni abakinnyi ba Rayon. Bararangiye ubwo. Ubwo noneho turagiye, mwebwe mukurikira no mu mwana, murumva ko se afite impano koko yo gusesengura match cyangwa se ntabwo ayifite. Noneho tugiye ku bakinnyi 10 ba APR. Yego. Ubazi mu mutwe cyangwa ufite Njyewe ahantu? Njyewe ibintu byo Ni impano gukina- yawe. Ni impano yanjye. Naho twagiye. Mu izamu Pavelh Ndzila, kabiri ni Ombolenga Fitina, gatatu Christian. Noneho akantu ngiye mbona kajya kankunda kuncanga kubera Clement afite ibibazo by'uburwayi, noneho kane nashyira Buregeya Prince. Nawe umusesenguzi, noneho wafashe iki uwo mutoza wa APR? Noneho uwo ko wabibonye kuri umusesenguzi wo gusesengura match, sibyo? Cyangwa se wo gusesengura abakinnyi ukuntu bakina muri match, sibyo? Noneho wamufasha mwiki kugira ngo abone ko uwo mukinnyi uri kuvuga atagomba kumubanza mu kibuga? Simuvuze ngo namubanze mu kibuga, ahubwo bashobora kumukinisha igice, mi-temps ya mbere, mi-temps ya kabiri akaza kujyamo, nk'urugero. Mi-temps ya mbere yayikinamo n'igice cya kabiri akagikinamo? Wapi. Umva, nk'uko ushatse kuvuga kuri biriya twari twavuze bya Rayon. Rayon, Mucyo Didier Junior yabanza wenda icya mbere, kubera ko kugira ngo nyine ikipe ihore yihutira iri ifite yabanzamo Mucyo Didier Junior, muri mi-temps ya kabiri akaza gushyiramo uwitwa Serumogo Ali Omar. Noneho ubwo nkomeze kuri APR. Muri APR. APR, mu izamu nari nakubwiye Pavelh Ndzila. Noneho ahantu twitondera cyane ni hariya kuri, ubundi nari nageze kuri kangahe? No, ntabwo ndi kubyinda, njye ntabwo nzi ibintu bya match. Ntabwo ubwo buyizi, nari nageze kuri Buregeya Prince. Buregeya Prince, uyu nusu gatanu. Noneho ku bwanjye nari nkubwiye ngo Clement yahuye n'ububazo bw'uburwayi. Njyewe Clement ndamwemera, nabonye nuko no mu kipe nationale bamutabazaga, ariko nyine nuko yahuye n'ibibazo by'uburwayi, ariko nta kundi nyine azakira, agarura na fitness ihagije. Gatandatu, umuntu badakunda kwemera bamwita Engineer Todero Ruwanga. Ngo? Engineer Todero Ruwanga. Uwo mukinnyi aba muri APR? Cyane rwose. None akantu rero k'injiniya kamwishe mu mutwe w'umuntu wanjye, injiniya ryambwiye rimwica mu mutwe, rimwereka yuko agomba kubaka mu kibuga, kandi mu kibuga si ahantu ho kubakwa. Noneho ahantu dukunda kwiga, karindwi ku bwanjye nashyira Baka. Bakakina muri APR? Noneho Uzi ko ngiye Baka buretse Baka nari nzi ko akina muri Kiyovu. Wapi, Kiyovu hano wowe wakundaga kumwitira, ushobora kuba waramwitiranyaga na Mugunga Yive cyangwa Sefu muri abo ngabo. Ariko kubera ko Sefu arihuta, akora ibintu byose, amasipasi mu kibuga, ibintu bikagenda neza. Ariko dore ubwo uko ngiye ubwo nabibonaga ni ukubona ko nimba ubwo icyenda, umunani twashyira uwitwa Picu. Pichu akina muri APR? Icyenda nashyira ku bwanjye ni Ruboneka, kuko arihuta kandi atsinda n'ibitego bimuvuyeho uko ku giti cyiwe. Noneho 10 bamwita, 10 hari abantu kandi benshi bazi gukina, bamwita Ramazani, bamwita Shehe Ladini Sharifu Shibob Ali Abdurrahman. Noneho 11 haba Barafinda. Barafinda ikipe ni gutyo njyewe nabibona kuri uruhande rwa Rayon n'uruhande rwa B, ni gutyo njyewe mbibona ku bwanjye. Kandi ayo makipe ahuye byahangana kandi byakora uko bishoboye kose, ikipe yose kubera ko iba ishaka amanota 3 zahangana kandi bigakora uko bashoboye bose bakabona amanota 3. None ubu nta kipe ishobora kujya mu kibuga ngo ivemo itwaye nk'amanota 5 cyangwa ni 3? 3 ku mukino ni 3. Ni 3 mu itegeko? Mu itegeko. Ntabwo barenzaho amanota 5? 5 ku mukino umwe? Wapi, ni amanota 3, 3 adafata kuka. Ariko hari akandi kabazo kaza kanshaka. Iriya boro baba bagize ngo kwa kundi ngo aramuteze, ngo bahise bamuhereza ngo ikarita y'umutuku, biba bisobanura iki? Baba bamuhaye ikarita y'umutuku nyine, baba aba nka kuriya nyine bikunda kuba nyine amugunnye bagatanga na penaliti. Amuvunnye agatanga na penaliti, nabo bakamukubita, bakamuhana imikino wenda ibiri, bitewe n'uko nyine umusifuzi abigenza, ibiri cyangwa umwe. Iriya karita nicyo bisobanura. Noneho amakarita y'umuhondo ni iyo bamuhaye inshuro 3 asiba umukino umwe. Okay, abantu bakurikiye kuri kamera, ese uyu mwana ibintu avuga koko nibyo? Mu bantu muzi namwe muzi gusesengura urubuga rw'imikino cyangwa musesengura match mu kibuga, uyu ni mugenzi wanyu, ese ibintu avuga koko nibyo cyangwa ntabwo ari byo? Muzabyandike he muri comment. Twakomeza noneho tubugiye ndashaka yuko noneho ubwo APR ugiye kumbwira ku batoza APR, umutoza wa APR n'umutoza wa Rayon, sibyo? Ariko ngiye kugira ngo nkwereke yuko ibyo nzi mbikora mbizi neza, kuko wakumbwira nkakubwira 10 na bangahe, 16 mu cyiciro cya mbere. 16 bo mu cyiciro cya mbere. Ariko noneho ngiye kugira ngo ndashaka noneho kugira ngo abantu bari gukurikirana kino kiganiro turi gukora, ndashaka noneho kuhita ubakubita muri siporo ntuze agatara gatoya uri kogeza match, noneho match y'isazi match. Ubwo wowe ni wowe ndakabaha k'iminota ngahe, kuko njyewe hari ahantu bari banumiye ubwo mu kanya nyine. Wowe ni wowe uzi match ugiye guhera. Reka mmere ku baki, ku batoza, nsoreze ku kaki, ku kamaca. Ku batoza rero APR bamwita Thierry Froge. Ariko ejo bundi numvise ko bagiye kumwirukana. Ntabwo uriya mutoza bamwirukana, byasaba kubera ko bamutanze kuri CAF Confederation Cup, ntabwo bamwirukana kubera ko byabasaba amafaranga kugira ngo bashyire mu ndi. No gushyiramo umukinnyi ni amafaranga, no gushyiramo n'umutoza ni amafaranga. No se APR ntabwo ifite amafaranga? Irayafite, ariko si nese amafaranga y'igihugu, amafaranga nyine APR ni ikipe ya gisirikare, ntabwo yabura amafaranga. Ariko se ayo babonye bayasesegure, wenda kubera ko iri gutsinda agatego kamwe nako kariko bagatana mu manota angahe, 3 yabo. Noneho umutoza wa Rayon bamwita Yameni Zelfani. Yaranone Yameni Zelfani. Kiyovu rero bamwita Petros Concruz. AS Kigali Kasambu Andre. Mukura bamwita Feti Professor and Doctor n'ibindi bintu bamutazira. Noneho za Gorira za Arekirasa Gasogi n'ubundi n'andi makipe atandukanye nyine. Kandi aho nakosora aho gato kansubiremo neza kugira ngo bize kumvikana neza. APR Yameni Zelfane, Rayoni. Hubwo mbanza ndi kubivanga kuko nyine mfite stress nyinshi mu mutwe. Hubwo APR Thierry Froge, Rayon Sport Yameni Zelfane, AS Kigali Kasambu Andre, Bugesera Eric Etenseri Bizumuremyi Rajab, Twari Doreste ni coach amaso. Twari Doreste ni coach amaso rwose. Gasogini Arekirasa, Sanarizi Muhire Hasani, Kiyovu Petros Concruz, Mukura Aritofel, Polisi Mashami Vincent, Marine Yive Rwasamanzi Yive, Muhazi Ruremesha Emmanuel. Ya indi mu Bugesera bayita ngo iki? Umuntu witoza bamwita mu Bugesera cyangwa Musanze? Yo mu Bugesera. Mu Bugesera nta kipe iha itoshwa na Eric, bakaba bayita iyo kipe niyo mu Bugesera. Ni yitwa Bugesera n'ubundi ayitozwa na Eric. Musanze yitoza na Sostene Rumumba. Okay, bararangiye. Noneho watangira ruka tugiye gusoza, abantu bakurikiye reka noneho atangire abakubite kuri sample yo kogeza match. Ubwo sinzi match ugiye guhera. Nta kibazo. Haya nibisanzwe ni wa munyamakuru mukunda cyane Mugisha Fabrice Byiringiro ringanira ubwacu nk'abange kubagezaho umukino ukomeye cyane wa Rayon n'ikipe Ya APR. Mu izamu ndahabona uwitwa Hategekimana Bonheur, ameze neza, asimbuka nk'urukiramende rwose, ameze neza, arataka. Turatangiye muri surface, Cukuma Odira Tristre amanuka neza, Shibubu, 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 Shibubu ahereza uwitwa Picu, Picu ahereza uwitwa Ruboneka, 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 pyu! Umuntu navugaga bita Mitima arakora akazi muri iyi minsi. Mitima arakora akazi muri iyi minsi. Mitima arafata aca ku ruhande, yirukanka, yirukanka cyane, hereza Charles Bare, Charles Bare yirukanka cyane hakurya, hereza uwitwa Ruvumbu, Ruvumbu arirukanka cyane, contre-attaque ikomeye cyane, umupira, ikosa bakoreye uwitwa, ikosa bakoreye uwitwa Ruvumbu, ndabibona cyane rwose, ikosa bakoreye uwitwa Ruvumbu. Ruvumbu agiye no kuyishotera. Ruvumbu ni umuntu ukomeye cyane mu gutera amasantere, ateretse imipira y'imiterekano, arayikubita neza igera hakurya iriya. Ndakomeza, arayitekura gora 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 gora! Dore, dore igitego! Ruvumba celebura za celebura zaba Olivier Juru, akubitse akantu kitwa kandanda rwose. Umuntu witwa Ruvumba mu mipira y'imitirakana akora ikinyuranyo, akora ikinyuranyo cyane rwose. Nako gasampo narabahaye akazina nyine ka Mugisha Fabrice Byiringiro Reagan Rugaju. Ako ni akazina nari nihaye k'akabyiniro ko kuba nyine k'ubusitari, ariko nawe utaha, cawu cawu. Mubonye ahantu mwamfasha, mwashyira kuri izo nimero 07830269. Murakoze.